Ama kumyitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo, cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Thank you.
inama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo, cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 07/8437/30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye.